Umva ko inyanza bogeze birakomeye birakomeye birakomeye. Iyi komite ni imwe muri komite umuntu wese ashobora kuba yagiramo icyikango. Reka twanzike, uyu munsi wari umunsi wari uteguye, abantu bari biteguye by'igihe kirekire. Tariki 16 z'ukwezi kwa 11 ko hagomba kuba inama y'inteko rusange mu ikipe ya Rayon Sport. Ni inama yabaye kuri uyu munsi guhera ku masaha ya mu gitondo hafi ku masaha ya 3. Ntabwo nibuze kuza kujya muri detaye nyinshi cyane za asambure. Icya mbere kwari ukugaragaza raporo y'umutungo w'ikipe Rayon Sport, kugaragaza isura ya ekipe, kugaragaza task force, kugaragaza donc raporo za komite zigiye zitandukanye, zaba ingenzuzi, zaba nkemuramaka ndetse n'izindi zitandukanye mu ikipe ya Rayon Sport. Nicyo cyagomba kubanza guherwaho, hanyuma hakaza ikirebana stati cyangwa se guhindura stati cyangwa se nyine kugira ibyo abantu bahindura mu mategeko shingiro y'umuryango w'ikipe ya Rayon Sport. Nicyo cyakurikiyeho, babikoraho cyane cyane ubona ko bagomba kuretusha ku birebana n'inzego zigomba kuba ziyongera. Urugero nk'iyi stati yo kuri uyu munsi niyo yongeyemo icyo nakwita nka board cyangwa se nk'urwego rukuru, nk'urwego rukuru rw'ikipe ya Rayon Sport. Reka mbyite gutya, cyangwa se ni urwego ruri supreme cyangwa se nyine rukuru rwo hejuru cyangwa se rw'ikirenga rwo hejuru rugomba, ndaje mbigarukaho cyane cyane nuko rugomba kuyoborwa nuko rugomba gukora, ndaje ndabigarukaho. Ariko n'urwego rwashyizweho kuri uyu munsi muri iyo asambure yateraniraga cyangwa se yaberaga mu Nzove ku ruganda rwa Skol rwose, niho ababikurikiranye ababizi niho iyi asambure jenerali yaberaga. Reka ndashaka kugaruka cyane cyane wenda twinjire ku birebana n'abayobozi, byagenze bite kugira ngo tubone abayobozi twabonye batowe? Na byiza kuko urumva abanyamuryango nibo bari bafite ijambo cyangwa se nibo bagize uruhare mu gutora bano bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport. Ni byiza cyane, ariko ku munsi w'ejo nababwiraga ko hari komite iri predicted cyangwa se ari komite navuga ko abantu bakwitega yuko iyo komite ishobora kuba ariyo yatorwa guhera kuri perezida ho. Ku munsi w'ejo nari nababwiye yuko rwose bidapfa bidapfusha ku buryo budasubirwaho, ugomba gutorerwa kuyobora ikipe ya Rayon Sport uhabwa amahirwe n'umugabo bita Twagereye Stade, umugabo ufite ubushobozi, umugabo ukunda ikipe Rayon Sport, umugabo wabaye mu ikipe Rayon Sport by'igihe kirekire kuko yabaye vice perezida w'umugabo bita Paul Muvunyi igihe kirekire cyane muri ya sezo cyagiye ikipe Rayon Sport atwaraga igikombe cya shampiyona. Ariko kandi ni umugabo wabaye na vice perezida w'umugabo witwa Munyakazi Sadat, bivuze ngo yabaye mu buyobozi bw'ikipe Rayon Sport igihe kinini. This time bisa nkaho ni umuntu wabonaga ko rwose ari kandida mwiza cyangwa se ari umukandida mwiza wo kuba yayobora ikipe ya Rayon Sport, cyane cyane bigendanye n'uko yayibayemo afite n'ubwo bushobozi ndetse n'ubwo bumenyi ku birebana n'umupira. Byari byitezwe yuko uyu mugabo agomba kuba ari we perezida. Byari byitezwe ko aba vice perezida mbere ejo bitarahinduka, kuva na mbere ubundi byavuga kwitwa Prosper ari ugomba kuba vice perezida wa mbere ushinzwe umutungo. Aya makuru nyirango twagiye tuyagarukaho, uretse ejo hajemo andi makuru yavuga ko abantu bari banatekereje ko hazamo na gender balance, hakaba hajyamo umumama cyangwa se umutegarugori kambivuge cyangwa se umubyeyi cyangwa se igitsina gore muri vice presidence mu vice perezida mu ikipe ya Rayon Sport, akaba yaba vice perezidante mu ikipe ya Rayon. Ariko finali byaje kurangira abantu ubundi basubiye kuri wa mwanzuro wa mbere, baravuga bati n'ubundi uyu Prosper nubwo yari yavuze ko tifuza ko ibi bintu yabitindamo mu gihe byaba bikiri association, we yumva azaba ari comfortable mu gihe azaba ari gukora azaba ari mu ikipe ya Rayon Sport, ariko noneho yaragiye mu mujyo wo kuba company cyangwa se ari company yigenga atari kuvuga ngo ni association. Ati ku bw'inshuro rero abantu bavuze bati bitwa Prosper kuba yari yakonfirimye kandi icyo kintu cya gender this time tukaba tubona wenda kitayibuze kuza gukunda, niyo mpamvu basubiye kuri cya gitekerezo cya mbere twari twanababwiye hano mbere yuko umugabo witwa Prosper ariwe ufite amahirwe, ariwe uhabwa amahirwe menshi cyane yo kuba yaba vice perezida wa mbere mu ikipe ya Rayon Sport. Hanyuma vice perezida wa kabiri rero rwose ubundi iyi poste yageragejweho cyangwa se batekereje ku bantu babiri, hari utwa Muhire Jean Paul
Muhire Jean Paul abenshi baramuzi, ni perezida yabaye perezida wa Gikundiro Forever, yasimbuwe na Dr Norbert, abenshi babikurikirana barabizi, mu ikipe ya Rayon Sports. Hanyuma hanatekerezwa ku mugabo bita Kelly Abraham. Kelly Abraham kugeza ku masaha y'isaa sita mbere yuko amatora atangira, still n'ubundi ubwino mfite amakuru mfite ijana ku ijana nuko ari we wagombaga gutorerwa kuba vice perezida wa kabiri ushinzwe technique. Uyu mugabo yabaye muri komite nyobozi y'ikipe ya Rayon Sports, ariko icyo gihe yari umunyamabanga w'ikipe ya Rayon Sports. Kelly Abraham urumva ni umuntu uzi ibintu by'umupira, ni umuntu ukunda ibintu by'umupira, kandi ni umuntu ufite ubushobozi rwose, ku buryo nawe kuba vice perezida byari igitekerezo cyiza cyane. Baramuganirije bamubwira ko iyo possibility hari ishoboka, ariko ni umuntu ubona ari business oriented cyane, hari ukuntu we yumvaga cyangwa se yatekerezaga yuko biramutse bibaye byiza, ahubwo we yaza niyo yajya nko muri komite nyobozi y'ikipe Rayon Sports yayijyamo, ariko noneho biri kwitwa ko ari company atari association. Donc urumva ko agihurijeho n'umuntu bita Muhirwa Prosper wabaye vice perezida wa mbere, abona bavuga ati ngiye biramutse bibaye byiza naza muri ibi bintu cyangwa se nagaruka muri ibi bintu cyangwa se naza mu buyobozi bwa ekipi y'ikipe ya Rayon Sports, ariko habaye byabaye company. Ni akazi bafite gakomeye, bagomba gushaka uburyo ki banoza kugira ngo ikipe ya Rayon Sports ijye muri uwo mujyo mushya, ikipe ya Rayon Sports isubire kongera cyangwa se itangire ahubwo no kuba nka entity ishobora kuba yacuruza cyangwa se yaba igicuruzwa, kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo. So Kelly Abraham rero niwe wagombaga kuba vice perezida wa kabiri ushinzwe technique. Uyu mugabo andi makuru nanabaha ni umugabo uri kwiga ibintu bya sport management, ari kwiga sport management muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu kazi kenshi wenda aba afite. Urumva ko ni ibintu byahuraga cyane cyane na post ariho, none n'ikintu cyitwa kanyenyeri cyangwa se ikintu cyitwa ubushobozi, nawe ni umugabo ufite ubushobozi, donc uri capable yo kuba nawe bibaye ngombwa ko abantu bakanda akanyenyeri yakanda akanyenyeri ga supporting equipe. Donc afite requirements zose cyangwa se afite ibisabwa byose byamwemeraga kuba vice president. Amakuru njye mfite nuko kugera ejo ku masaha y'isaa 8 urumva ntabwo yagomba kwitabira assemblée générale, kuko urumva nyine abantu bitabiriye assemblée générale hari go ahead yatanzwe, iyo go ahead ikaba yaratanzwe ariko ku bantu batagombaga kwitabira assemblée. Assemblée générale yitabirwa one n'umuyobozi wa fan club runaka, nta fan club agira ayobora. Ikindi cya kabiri, hari assemblée générale zitabirwaga assemblée générale zitabirwaga n'abantu baguze ticket ya season ariko iyitwa gold cyangwa se iriya yo hejuru. Izi tike rero iyi sezo ntago zacurujwe, ntago zashyizweho mu ikipe ya Rayon Sports, ni nayo mpamvu abantu ko babibona cyangwa se niyo mpamvu ibyo ngibyo itabi, donc ibyo bitatangaga garanti yuko abantu bakwitabira iyi assemblée générale, cyane cyane abo ngabo baguze donc bakagombye kuba baraguze amatike kuko amatike ntabwo yaguzwe. Kelly Abraham rero nimugoroba nibwo yaje kwakira telefone ku makuru mfite, rwose yubwino ndani ndani, nubwo we yo muganira akubwira ati ibyo bintu ntabyo nzi ntaza kugerageza ndebe rwose ati ibyo bintu ntabyo nzi. Amakuru do ku masaha ya ejo nimugoroba nibwo yakiriye telefone imubwira yuko imubaza aho aherereye, bamubwira bati nyakubahwa Kelly Abraham uherereye he kugira ngo tukuzanire invitation yawe yo kwitabira assemblée générale nk'umwe mu bantu bashobora kuzagaragara wenda mu bintu bya donc ushobora kuzaza ukaba waba umwe mu bantu ba participa cyangwa se umwe mu bantu ba party y'amatora cyangwa se batorwa. Umupapa invitation arayakira, nibyo ni umukunzi w'ikipe Rayon Sports, aravuga ati ntacyo bitwaye, nzaza muri ntuza muri muri iyo assemblée. Ariko mu mutima we amakuru hari bivuga ko we asa nk'utari convinc cyangwa se nk'utari umva yasubira mu buyobozi bw'ikipe Rayon Sports, ntabwo yari ari ready direct ku makuru ahari, kuko ni umugabo ukunda kuba ari hanze y'igihugu cyane bitewe n'akazi wenda n'ibindi bintu wenda by'ubuzima busanzwe barimo,
kuburyo avuga ati ngiye hari ukuntu numva ntari ready. Ikindi cya kabiri numva nifuza ikipe Rayon Sports yo mu mujyi wa Company, nk'uko wenda abantu bari kubiteganya ko mu minsi iri imbere ari wo mujyo ikipe izaba irimo. Amakuru ahari rero ni uko rwose yaje kwitabira Assemblee Generale nk'abandi bose. Agezeyo mfite amakuru ko bamwe mu bantu byavuga ko bagomba kwiyamamaza habanje gusa nk'akantu nakwita nk'akanama ko kugira ngo abantu baze kwibutswa yuko kuri izi poste izi n'izi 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 abantu bagomba kuza kwiyamamaza. N'umwe mu bantu baganiriye umwanya munini cyane n'uwitwa Paul Muvunyi, umugabo uri kuyobora iyi komite y'ikirenga cyangwa si bodi y'ikirenga yashyizweho mu ikipe ya Rayon Sports. Baganira umwanya munini cyane, aramubwira ati uri umujene donc par rapport yacu wowe uracyari mutoya, uri umuntu ufite imbaraga, uri umuntu twifuza ko wajya mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ugatanga umusanzu wawe, ugatanga umusada wawe muri ikipe ya Rayon Sports, kuko tuzi icyo ushoboye. Kugihe cya Sadat mwarakoranye kandi mwakoranye neza mu gihe yamaze ari perezida w'ikipe ya Rayon Sports. Ati rero kubw'ibyo ngibyo n'ubu ngubu this time turifuza ko wakongera ukatwongera izo mbaraga cyangwa se waduhe support cyangwa se waza mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports nka vice perezida cyangwa se nka perezida wungirije ariko wa kabiri ushinzwe ibya tekinike, cyane ko ibyo bya tekinike uri umuntu ubimetiriza unabibamo mu buzima bwa buri munsi kandi uri no gukora n'izo courses kugira ngo nyine ukomeze kubyameliora. Amakuru mfite ni uko Keri yambwiye ati nibyo nibyo ndi umwana donc ndi umuntu ugifite imbaraga, ariko hari ibitekerezo mfite. Ku makuru mfite rwose ngo ni uko yaba yavuze ko Rayon Sports mu gihe wa Company byaba ari byiza, aravuga ati ahubwo indi proposal nge numva ati abantu batora board irimo abantu ba senior nkamwe ba Paul Muvunyi ndetse n'abandi ba Dr Pierre Emile Rwagacondo ndetse n'abandi batandukanye, hanyuma noneho sasiyo board ikaba ari izajya irebera ikipe ya Rayon Sports ahubwo hasi aho kugira ngo habe abayobozi ba association nyirizina, ahubwo hakaba abakozi ba association, abantu bagashaka CEO, bagashaka abakozi nyine bazajya ba reportinga direct kuri iyo board y'ikipe ya Rayon Sports. Donc kuko akunda abantu basharinga ibitekerezo barambwiye ati ariko urabona wabikora. Amakuru mfite nuko rero byaje kurangira abakonvense yuko rwose yakifuje kubikora, yakifuje kuba vice president nacyo bitwaye, ariko bigendanye n'umwanya we, bigendanye n'ibintu akora bye ku giti cye, ntabwo biri buze gukunda ko ari buze kuza kwiyamamaza kuba yaba vice president mu ikipe ya Rayon Sports, vice president wa kabiri ushinzwe ibya technique. Abantu bagwa mu kantu, urumva guhabwa invitation bakitabira bisa nk'aho abantu bavuga bati bakonfirmye yuko yakonfirmye yuko ari buze kuza gutanga kandidatire. Ubwo nyine niko abantu bahita babitekereza ko yemeye invitation imuzana muri uwo muhango w'igikorwa cy'amatora. Ibyo birangiye rero cyagomba gukurikiraho bagomba kwicara bagatekereza ngo ninde muntu wundi tubona ufite wenda iyo karite cyangwa se ufite ubwo bubasha mu bya tekinike, ugifite imbaraga, ukiri mutoya, ushobora kuba waza mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports. Amakuru avuga ko bano bapapa mu kuganira kwabo mu gutekereza nabo bakare n'abandi batandukanye baravuga bati in case bitaba bikunze kubona abagabo bari buze kwemera kwiyamamaza kuba baza kuyobora cyangwa se nyine bitakunda ko bari buze gutorerwa kuyobora ikipe ya Rayon Sports cyane cyane muri abantu baba vice president, twebwe turaperefera yuko turatekereza no ku muntu rusanzwe ufite iyo post cyangwa se uwari vice president ushinzwe ibya technique mu ikipe ya Rayon Sports ariwe Ngoga Roger, kuko buriya Kayisire yari vice president wa mbere ushinzwe umutungo, Roger yari vice president wa kabiri ushinzwe ibya technique. Uyu Roger wari muri komite yari yobona retired captain Uwezo Jean Fidel cyangwa se captain retired Uwezo Jean Fidel, ni umwe mu bantu batagaragaye cyane cyane mu batakitinze cyane bitewe n'uko bisa nk'aho hari igihe cyageze ukabona ko hari ibyo batari guhuza direct n'umuyobozi we, ariko bishingiye cyane cyane kuri appreciation ndetse n'uko bano bagabo navuga biganje muri task force, bano bagabo bahoze mu ikipe ya Rayon Sports, bano bagabo bafatwaga cyangwa se batekerezwaga n'ubuyobozi buhari mu ikipe ya Rayon Sports, n'ubwo bwo kubwira ko bakoraga approach ishoboka yose kugira ngo barebe ko bakongera kwintegrira bano bagabo. Ariko icyaje kumenyekana n'uko abantu baje kumva ko ari ibintu byari birenze cyane cyane ni komite
yari hari yari yobowe na Rtd Captain Wise Jean Fidel, ahubwo abantu bakumva ko ari ibintu bya ibintu donc ari ibintu ba ari ibintu byari biri ku rwego rwa ministere ndetse na RGB yari yararimise cyangwa se yari yarakumiriye bano bagabo ko bagaruka hafi y'ubuyobozi. So Roger rero finally byaje kurangira ari we wongeye gutorerwa kuba vice perezida ushinzwe ibya tekinike mu ikipe ya Lyon Sport. Rwose ni amakuru meza ku bakunzi b'ikipe ya Lyon Sport, ni amakuru meza kuko ni umuntu wari umaze imyaka ine ari hafi aho ngaho, ariko no muri iyi minsi ya nyuma ubona ko ni wari ufite ikipe ya Lyon Sport agomba kuyibyimba. Roger rero biza kurangira inama y'inteko rusange imugiriye icyizere cy'uko ari we waba vice perezida wa kabiri ushinzwe ibya tekinike, bivuze ngo ubwo twahereye kuri vice perezida amini kuri perezida Tadeyo wamaze igihe kinini cyane nawe aba vice perezida, ariko this time akaba abaye perezida. Hanyuma hari aba vice perezida babiri navuze muri rwa Prosper, nawe yakunze kugenda agaruka muri komite zitandukanye, naho kandi hari n'uyu mugabo bita ngo Garoje. Bose ni abantu batari bashya mu buyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport, bigeze kuba bafite titre byibuze z'aba vice perezida, abo bagabo bose uko ari batatu. Icyakurikiyeho rero abantu bavuze bati niba tubonye aba bantu reka dushake noneho sasa umuntu ugomba kujya donc ugomba kuba umubitsi ugomba gusimbura uyu mwana cyangwa se uyu musore papa witwa Olivier, bo bamwita umwana bien sûr, ariko gihe urumva aranduta byari byose ntago namwita umwana. So amakuru menshi ku munsi w'ejo, amahirwe menshi nahoze mvuga yuko ugomba kuba umubitsi w'ikipe ya Lyon Sport ari uwitwa Rukundo Patrick abenshi baramuzi, ngira ngo hari na sega yabaye abenshi bahita bibuka cya gihe yambara jezi ikipe ya APR Football Club avuga ngo yagiye kuyishyigikira, bira trendinga cyane biza no gutuma anegura, ndumva ari kuri ku mwanya wo kuyobora komite ngenzuzi niba nibuka neza ibintu nk'ibyo ngibyo. Patrick rero ubu ngubu niwe trésorier mushya w'ikipe ya Lyon Sport usimbuye Olivier. Patrick ni umuntu umenyerewe mu ikipe ya Lyon Sport, ni umuntu utari muto, ni umuntu munini cyane mu ikipe ya Lyon Sport, ni umuntu ugira ishyaka cyane, ni n'umuntu buriya rwose nawe ku kintu kirebana n'ubukangurambaga, ku kintu kirebana no gutegura donc tushe nk'iyo ngiyo, hari ukuntu mubonana akantu k'ubunyamugi cyane ku buryo hari byinshi birenze n'iyo poste ntekereza ko azafasha ikipe ya Lyon Sport. Niwe mubitsi ni izina risanzwe muri muvoma muri sirikirasiyo umupira w'amaguru hano mu Rwanda, ku buryo umuntu atamwibeshyaho, umuntu atamwezitaho uyu mubitsi mushya Rukundo Patrick. Apa rero Rukundo, ariko ibingi nibuka ko nize no kubabwira kera, mbabwira ko Rukundo Patrick ngo yaramaranye igihe kinini cyane promesse yuko azaza mu buyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport, ariko kandi nawe buriya muntu uri gukora coordination y'amafaranga cyangwa se urabona nka zino nk'aya mafaranga yo gutegura amamatch ndetse n'ibindi bitandukanye, n'ubu uri gukora amakoordination kugira ngo ayo mafaranga aboneke, cyangwa se kugira ngo nyine prime iboneke haba ku mpande zombi. Urumva rero ni umuntu usti n'ubundi wari umeze nk'uwactingaga cyane cyane muri iyo position ubimetiriza kandi uzabikora neza cyane. Apa ari ya Rukundo Patrick, hari poste nshya yaje bashyizeho stati ya confirmed poste yitwa ni poste yitwa ngo ni umujyanama wa komite nyobozi y'ikipe ya Lyon Sport. Abantu benshi bamwe bati ese abantu babuze donc hari habuze ukuntu iyo poste abantu bayita kuko abantu bicaraga bakareba bati nibyo iyo body cyangwa se urwo rwego rw'ikirenga rw'ikipe ya Lyon Sport, ati nibyo witwa Gacinya Chance Denis yakombye kuba hari n'iki byose, ariko abantu baravuga batwo byagenda kose iyi komite ikeneye tushe y'umuntu bita Gacinya Chance Denis. Gacinya ubu niwe ufite poste cyangwa se niufite titre yitwa ngo ni umujyanama wa komite ya Lyon Sport Football Club, niwe mujyanama wa komite Lyon Sport Football Club. Aha ngaha i Nyarugenge induru ziraza kuvuga. Uyu mugabo iyo umuvuze abenshi bahita bakubwira bati uyu muntu ni umwe mu bantu b'abajyanja baba muri uyu mupira bazi umupira, donc ikintu kirebana no gutegura ku muteguro uri hejuru cyane tugacinya Chance Denis. Gacinya benshi bavuze bati ibaze Tadeyo
perezida wongereho Muhirwa Prosper, wongereho Gacinya Chance Denis, wongereho Roger, niwe muntu wenda navuga ko ubona usa nk'uri timide pa raporo yabo, wongereho na Rukundo Patrick. Aba bantu ari abantu bicaye bari kwibaza ngo aya manota atatu araboneka ate. Abareba ari kubwira ati komite ubundi hariya kwa Roje iyo haza kuba arimo Kelly Abraham ibintu byari kuba birangiye. Abantu bafite understanding zimwe, abantu b'abanyamugi kimwe, abantu bafite ubushobozi rwose, abantu none sasa bakubwira bati mu ikipe ya Rayon Sport nta kintu na kimwe tutakora kugira ngo resultat ziboneke. Tadeu yicaye hakurya ati amanota turayabona dute? Rukundo Patrick ati araboneka ate? Chance Denis ati aya manota aravahe araza kuboneka ate? Muhirwa Prosper Tajiri Hatari ati aya manota araza kuboneka ate? N'uwitwa ngo Garoje ati aya manota araboneka ate? Umva ko Inyanza bogeze birakomeye, birakomeye, birakomeye. Iyi komite ni imwe muri komite umuntu wese ashobora kuba yagiramo ikikango, baracyafite imbaraga kabisa. Hanyuma rero iyo niyo komite y'ikipe ya Rayon Sport yashyizweho cyangwa se yatowe kuri uyu munsi. Hanyuma kandi ariko apari iyo komite hatowe n'izindi komite mbere ko ndibuze kuza gusoreza ku rwego rw'ikirenga cyangwa se ku rwego donc rusumba izindi, reka mbivuge gutyo. Reka mpanze mere kuri iyo yari komite executive. None hakaba na komite nkemuramaka, perezida wayo akaba yabaye Rutagambwa Martin, abenshi baramuzi, muramuzi cyane Martin. Hanyuma Muhirwa Frederic cyangwa se Muhirwa Freddy akaba nawe arimo, ndetse na Nyiransengiyumva Marceline akaba yaje muri iyo komite nkemuramaka. Hakaba komite ngenzuzi iyobowe na perezida Havugiyaremye Ignace, na vice perezida akaba ari Akayezu, mu gihe umunyamabanga wayo ari Bernard. Uyu ni Bernard nzise? Bernard, perezida. Byari byose kabisa niwe ugomba kuba ari vice, ugomba kuba ari agomba kuba ari umunyamabanga wayo. Nashaka rero kugira ngo nsoreze kuri uru rwego, kuri uru rwego rukuru, soreze kuri urwego rukuru, urwego hatari. Abantu bakimara kumva ngo urwego rukuru bahise batinyamo, baravuga ati karabaye. Urwego rukuru ni urwego ruzaba rureberera umuryango wa Rayon Sport mu buryo bwagutse, ni urwego ruzajya ruhabwa raporo mu buryo budasubirwaho ni komite executive cyangwa se ni komite nyobozi y'ikipe ya Rayon Sport. Uru rwego rukuru sitari n'ubundi ni abantu b'inararibonye bazaba bareberera, bazaba bareberera ikipe ya Rayon Sport. Uru rwego rero ni urwego rushya mu ikipe ya Rayon Sport rwashyirweho. Hanyuma uwitwa President Paul Muvunyi, rwose umugabo ubona ko ari perezida w'ibihe byose, akaba ari we ugomba kuyobora uru rwego. Ariko ejo nyamara reka mvuge ibintu by'amatora, ejo ndumva nazabaha amakuru ku birebana na BC ikipe ya Rayon Sport, zabigarukaho. Mvuze Muvunyi ndabyibuka, mpita nibuka yuko rwose hari amakuru ntigeze mbaha kandi nkwiye kuba nabaha. Ejo nzabaha agakuru karebana na BC ikipe ya Rayon Sport hano kuri Menibizi Empire. Wowe ukora subscribe, ujye ukanda like, ukandeshe, ibintu byose bigende neza cyane. Ntabwo ni twihatageti twuze ibihumbi 30 kuri YouTube channel, rwose mujye mukandaho, musimbukireho, mukandireho, nta kibe twaye. Paul Muvunyi rero niwe perezida w'uru rwego rukuru rw'umuryango w'ikipe ya Rayon Sport. Vice president bamwita Dr. Pierre Emile Rwagacondo, mugabo rwose nawe yoboye ikipe ya Rayon Sport kandi wabaye successful cyane mu ikipe ya Rayon Sport mu myaka ya za 2004, mu myaka ifyo ngiyo mu myaka yatambutse. Uyu nguyu niwe ugomba kuba yungirije Paul Muvunyi, cyane ko burya ni nawe banakoranye handover cyangwa se niwe banasimburanye burya mu ikipe ya Rayon Sport mu myaka ya kera. Iyi komite ubwo vice president ni Rwagacondo, hanyuma bashyiraho umunyamabanga w'uru rwego rukuru.
Umunyamabanga w'urwego rukuru rero ni umugabo witwa Murenzi Abdara, benshi bamwitaga meya. Murenzi Abdara niwe ugomba kuba ayobora uru rwego, donc ari umunyamabanga warwo, umujyanama akaba Munyakazi Sadat, akaba umugabo Itangarambe Sharire, akaba ubwo mu bajyanama arimo Ntampaka, akaba umugabo ita Kapiteni Ritadi Uwezo Jean Fidel, akaba umugabo ita Ambasaderi Munyabagisha, ndetse akaba n'umugabo ita Paul Ruhamyambuga. Murumva ko urwego rukuru ari urwego rudoze rudanange, rurimo abantu b'abagabo cyane, rurimo abagabo ubona rwose bari tayari gukorera ikipe ya Rayon Sports, abagabo b'inararibonye bafite byinshi cyane bafasha bano, navuga bari muri komite executive cyangwa se komite nyine, komite nyobozi y'ikipe ya Rayon Sports. So birumvikana neza rero ko mu ikipe ya Rayon Sports amatora navuga ko asize ikintu kiri successful cyangwa se ikintu rwose kigenze neza, reka mbivuge gutyo, ku buryo gukorera hamwe n'ubumwe bw'abareyo bishobora kuzatanga icyo nakwita intsinzi irambye ku ikipe ya Rayon Sports, ubundi abantu bakagerageza gushaka buryo ki ibintu byose biba successful. So nibyo ngibyo ngira ngo twagombaga gukomoza, twagombaga kugarukaho cyane cyane kuri izi komite zatorwaga mu ikipe ya Rayon Sports kuri uyu munsi, kugira ngo byibuze n'abantu bagire igitekerezo ndetse n'uko bimeze. Ariko aho bikomereye ntekereza ko ni muri iyi komite executive. Aba bagabo benshi abantu baravuga bati rwose kubabona bipanze, bavuze bati tugiye gukora ibishoboka byose tumanura imiriro, tugiye gukora ibishoboka byose tumanura imiriro, dushaka amanota atatu, bizaba bikomeye Nyarugenge. Nyarugenge bizaba bikomeye rwose. Noti iramfashe, nari navuze nti reka nkore ikiganiro cy'iminota nka 30, ndi kubona harenzeho iminota nk'ibiri, reka mpinire aha ngaha ku munsi w'ejo nzaza.